yiyita rero papa bitangaza areke gupfanira imfane umukozi w'Imana igihozo Josiane ahubwo nasuzume neza ururi kumbwa ruri no kumuhiga bishatse kuvuga iki biriya yakoze byategerezwa kumugaruka akibo yage agerera mw'abandi kuko nje ndamukurikirana nta mwanya afite wo kuvuga kuri Yesu nta mwanya afite wo kuvuga no kuri ibyo bitangaza yiyitirira afite umwanya wo kugenda avuga ku bandi none ko wagiye mu rugo rwanje uvuga ko uje gukorera deliverance umugore wanje ko afite imyuka mibi namuteje imyuka mibi n'ibindi bibazo n'ibikingira ngo ico kiganira abantu baragikurikiye amusengera avuga ko ari mwaramukuzaho imyuka mibi nahise mvuga nti none ibyo bije mu rugo rwawe iyo myuka mibi yateye urugo rwawe iyaturutse hehe kuki waje gukura imyuka mibi kuri mama kiki uyu munsi ni kubera iki utasenga ugakuzaho iyo myuka mibi mu rugo rwawe rero imana imubabarire cyane nje musabiye imbabazi kuri cyano musabiye imbabazi imana imubabarire nagire nkubwire ngo turi mwese twitonde tugende gake akariro gake yanafire kuko uyu satani yatwaye Yesu kumusozi hejuru kujya kumugeragerezayo ntabwo yatinye uyu mugabo yiyise papa bitangaza aha none se ibintu ari kuvuga ko igihozo ari we umusenyeye urugo ari gutwaye umugore we ibintu nkangwa umukozi w'Imana ubibona gute ubona ari ukuri koko cyangwa mbo ntabwo ari byo nibyabinda gatakaye ntaho katashakishirizwa no kuvuga ngo areke gushira ikibazo ku mukozi w'Imana impamvu mvuga ngo ni umukozi w'Imana igihozo Josiane impamvu mvuga ngo ni umukozi w'Imana aracyari mwisi irwa mwimvura ari mu kirere kirwa mwimvura navuze ngo isi ntisakaye buri wese yanyagirwa kandi impamvu mvuga ngo ni umukozi w'Imana iyaba ari umukozi wa satani ntabwo satani yamuhiga nta nubwo yamurwanya kubera ko isi iri kumurwanya n'umubiri ndetse na satani niyo mpamvu intera kuvuga ngo ni umukozi w'Imana kuko iyaba ari wa satani satani ntabwo yari kugaruka kuyirwanya ariko numva bibaye ngombwa ko mvuga kuri aka kantu k'uwo mugabo witwa yiyise papa bitangaza impamvu mvuga ngo yiyise papa bitangaza nibyo yiyise kuko sababonye bitangaza babimwise habe nu sinuwakorewe igitangaza yamwise papa bitangaza ahubwo ndavuga ngo yiyise papa bitangaza kandi nubwo yiyise papa bitangaza njyewe amacano yose maze kumurebaho nta gitangaza aragaragariza umuntu numwe aramira nabi none se ibi papa bitangaza biri kumubaho mu byukuri ni iki kintu wamubwira wishimiye ko urugo rwe rusenyutse wishimiye ko bimugarutse muri make we ubyakiriye gute kuba yaraje kuri cyano avuga ko mu rugo iwe no ndetse no mu buriri bitari kugenda neza ntabwo nakishimira ibyago by'umuntu sinishimiye ko bimubayeho ariko mfite gahunda yo kwereka n'abandi bakurikiye badukurikiye ku Membro TV kugira ngo bigireho ikintu cyose kibaho kugira ngo kitwigishe Membro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi Yes, reka nongere mbasuzerero mbahikaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherere reka twizere ko mumeze neza cyane. Niba ari mu gitondo twizere ko uyu munsi buze kukubera mwiza. Niba ni mugoroba kandi twizere ko uri buze kugira ijoro ryiza. Iyi ni Impembero TV ni gihe cyawe cyo guhembuka kandi nawe ugahembura abantu. Nje tugarukanye uyu munsi nitwa Vitali. Imbere yacu rero hari umukozi w'Imana Pastor abantu benshi muramuzi subwa mbere mugiye kumubona Pastor muraho neza. Amuraho neza Vitali Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe. Amen. Amakuru kimumeze mute? Amakuru na ni meza turashima Imana uwiteka aracyaturinze kandi akomeje kubana natwe. Muri byose rero izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Haraciyeho iminsi rwose tutabonana. ubwo ibintu byose ni Imana ibigena. Dushimiye Imana yo mu gihugu cyo mwijuru yongeye kuduhuza tukiri bazima. Nshimye Imana ko yabarinze namwe kandi kabikomeje kubakoresha kuko namwe irabakoresha ya kandi nshimiye Imana yongeye kutugarura imbere ya kamera zikurikiranwa n'abantu benshi kugira ngo bongere babone amashusho yacu buriya kubona umuntu Imana yaremye nibyo igiciro kidasanzwe kuko niba Imana ivuga ngo umuntu
yaremwe mu ishusho yayo imana ikaba yaratangije umushinga uvuga ngo tureme umuntu ase natwe iyo mbonye umuntu w'imana umuntu imana yaremye mba mbonye imana ubwayo naho mbonera imana kandi nizera ko nabankurikiye bose bambonye baba bonye imana muri pastor Berry Imana ishimwe. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Yeah. Yeah, Pastor Abery tukishimiye kubana nawe uyu munsi mu byukuri ariko hari umuntu utakuzi sinzi nibwo watangira utwibwira. Ah, reka dusuhuze abantu batatuzi birashoboka. Nitwa Revera Pastor Buhungu Abery nkunda Imana cyane, nkunda nabantu b'Imana. Dusuhuje abadukurikira bose bari mu mihingo itandukanye abari Burundi, Congo, Tanzania, Zambia, Mozambique, Malawi. Abari mu Rwanda, abari muri Kenya, abari I Bugande, abadiaspora mwese aho muherereye Yesu ashimwe cyane turabakunda kandi turabishimiye Imana ibaduhere umugisha murakoze. Amen. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Pastor murimo w'Imana mumeze mute ni COVID ni turi kunyura mu bitoroshye muri rusange. Muri COVID ntabwo biba byoroshye. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo dushime mu bibi no mu byiza kandi ya byose ijya yemera ko bitugeraho ikadupimiramwe kugira ngo itumenye abo turibo imenye aho tubasha guhagarara neza neza idushize ku munzani gasanga ibiro biruzuye no kuvuga ngo rero nubwo biba bitoroshe ariko tubyihanganiramwe tukabikomereramwe ingamba zose tugenda duhura nazo turazihanganiramwe tukabasha gusenga Imana kuko tuzi ko tukiri mu isi kandi tukiri mu isi dufasha igihe mu ntambara ikosi rero ry'Imana turacyaririho kandi tubasha kuryemera kuko inyuma yaryo duhabwa sinzi niba navuga ngo ranka cyangwa se ipete ry'uko twarwanye tukanesha Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Pastor ndekereza ko hari ijambo wateguriye abakunzi b'impemburo waza kuduhembuza mbere yuko wenda twinjira mu kiganiro neza nyirizina ariko wabanza kutubwira ijambo wateguriye abakunzi bacu. Reka nsangire iri jambo n'abadukurikiye bose iri jambo tubona muri Yesaya ibice 12 umurongo wa 24 ni jambo rivuga ngo kandi uko nabitekereje niko bizasohora ngo kandi uko nabigambiriye niko bizaba mbwire abadukurikiye bose ngo Imana ifite ibyo yibwira kutugirira ifite nibyo tugambiriraho ariko ijambo ry'Imana riragaruka rikambwira ngo ibyo tugambiriraho nibyo yibwira kutugirira ntabwo ari ibibi ahubwo ni byiza asifiwe sana Yesu nkunda Imana cyane kuko nasanze nta mubyeyi ubaho ungana n'Imana Imana ni umubyeyi ku rugezo rwo hejuru kuko reka mbabwire hari ijambo rivuga ngo mama yambyariye mu byaha Imana ishimwe cyane niba rero mama yambyariye mu byaha nkabana nabyo nkakurira muri byo Imana ikaba yarangiriye ubuntu uyu munsi nkaba ndimo kuvuga Imana nuko Imana ari umubyeyi yirengagije ibyaha mama yambyariyemo yirengagize ibyaha tugenda tunyuramwo cyangwa duhura nabyo kuko reka nkubwire nta muntu yabasha ubwe kwirinda ngo ntarwe ariko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga kuko byanze bikunze nubwo wakirinda bita nakubeshe wamvuga nabi nkumva ndakurakariye cyangwa se nkakwifuriza ibyago nkaba ndacumuye ariko kubwo ubuntu bw'Imana Imana niyiturinda no kuvuga ngo Pastor Abel sinabyishoboza ariko kubera Imana ni Imana ishoboza kwihanganira Vitali yamvuze nabi ni Imana ishoboza kwihanganira Vitali yandebye igisho rimwe kuko nawe uri umuntu nanjye ndi umuntu kandi tukiri mu isi duhura n'ibitugusha byinshi ariko Imana ishimwe kuko ifite imbaraga zo kuturinda. Hanyuma rero numva nakongeraho iririndi jambo riboneka muri Matayo ibice 2 twarisanga ku murongo wa 19 nanone ni ijambo nakunze kugenda mvugaho ariko nanone rikomeza kugaruka rifasha ubugingo bwanjye ni ijambo rivuga ngo Herode amaze gupfa marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi aramubwira ngo byuka witegure usubize umwana na nyina mu gihugu kuko abashakaga kwica uwo mwana bamaze gupfa reka mbabwire ibiduhiga birahari kandi nibyinshi Imana ihabwe icyubahiro abanzi bacu ntacu batwaye abatuvuga nabi n'abatwitiranye n'abatwita amazina bakatuvuga uko tutari ntacu badutwaye
Imana ishimwe cyane. Imana iziko bahari, iziko dufite abanzi benshi. Ariko reka mbabwiye, iri jambo riravuze ngo Herode amaze gupfa. Dufite ba Herode, dufite abanzi bayo, dufite ibirwanya ubuzima bwacu. Ariko reka mbwire abadukurikiye ngo ibirwanya ubuzima bwanjye, nibirwanya iby'abantu bose badukurikiye bari mu mihinga itandukanye. Imana ibikubite mu izina rya Yesu. Amen. Nagira mbabwire rero ngo Herode arwanya ubuzima bwawe wowe unkurikiye ari nawe urwanya ubuzima bwanjye kuko uruhiga imbwa ruri no kumuhiga ibimpiga birabahiga namwe mwebwe mu nkurikiye kandi bibahiga nanjye birampiga kuko twese turacari mwisi kandi dufashe igihe mu ntambara ariko reka nature muri iri jambo rivuga ngo ibirwanya ubuzima bwawe ndetse n'ubwanjye Imana igira ute ibikubite mu izina rya Yesu Amen. Rero Imana yiteguriye kutugirira neza, yiteguriye kudushyira heza, nubwo abanzi bacu badushyira habi badusubiza inyuma bakadusubiza hasi, ariko Imana yiteguye kutugirira neza. Ijambo riravuze ngo Herode amaze gupfa. Marayika w'umwami Imana araza, yiyereka Yosefu, aramubwira ngo byuka, witegure, usubize umwana na nyina mu gihugu, kuko abanzi bawe. Abanzi b'uwo mwana bamaze gukurwa mu nzira. Imana yiteguye gukura abanzi bacu mu nzira. Imana yiteguye gukubura amayira tunyuramwo. Imana yiteguye kudusubiza mu migisha Imana yari yaraduteguriye. Imana yiteguriye kudushyira heza. Imana yiteguriye kurwanya n'abaturwanya cyangwa se n'ibiturwanya. Imana ihabwe icyubahiro. Imana itugambiriraho ibyiza rero. Abanzi ntacyo batwaye kandi abanzi bacu nabo ni beza kuko baratuzamura. N'ama esikariye tuzamukiraho. Umuntu azakuvuga nabi ntuzamura karire ntacyo bitwaye kuko akiba umuntu akugereramwo niko nawe azagererwamwo kandi nukuvuga ngo icyo umuntu abiba nico asarura ninkuvuga nabi ejo nanje bazamvuga nabi kuko nuvuga nabi umuntu inyuma yawe haba hari abandi benshi barenze umwe uri kuvuga nawe bazakuvuga nabi nkunda Imana rero cyane kuko umuntu wese acirwa urubanza ruhwanye n'ibyo yakoze niba waramvuze nawe nawe uzahura n'abakuvuga nabi niba warangambaniye nawe bazakugambanira niko ijambo ry'Imana rivuga ngo wica nawe azicwa kandi cyo wicisha nicyo kizakwica ukugenzereza abandi niko nawe uzagenzerezwa Imana ishimwe cyane Imana ihabwe icyubahiro hari ndumva ndibuze ndi mu mwuka wo kuvuga uyu munsi hari ikiganiro naraye ndebye cy'umu chumu papa umwe yiyise papa bitangaza Pastor Joel Joel niyo mpamvu mvuze ngo ukugenza niko nawe uzagenzerezwa twirinde nshuti z'umusaraba mwebwe mu nkurikiyaho muherereye hirya no hino ku isi twirinde cyane gukimanza twirinde gucanirana imanza kuko turafite umucarubanza n'umwe wenyine ni wazazica rero Imana ishimwe kuko wewe ucurubanza nawe juzarucirwa twirinde rero cyane kuko akibugereramwo niko nawe uzagererwamo kandi ya uwo mu pasteli icyo kigano wabonye cyari kiganiro kimeze gute ese ni rwe rubanza yaciye nawe rwamugarutse mbo nukuvuga ngo nabonye ikiganiro ndumva nakibonye ku Mavuta TV niba ntibeshe sinibuka cyane nakibonyeho cyari ikiganiro cyanditseho ngo igihozo Josiane yansenyeye urugo ngo uyu munsi no mu buriri ntibiri kugenda neza numva ngize ikibazo numva ngize amatsiko yo kureba icyo kiganiro ikiganiro ndakireba cyose ndakirangiza nza kugeraho numva asa nkaho acira imanza igihozo Josiane amuvuga nkaho amuvuga atamuvuga ibintu byiza cyane hanyuma nza kugera naho numva avuga yuko ngo ariwe arimwo gushiramwo politike cyangwa se propaganda umugore wiwe ngo avuga no ku bintu by'imyambarire kubo batari kubyumva kimwe umugore ari kumusaba kwambara izitandukanye kubera ko igihozo Josiane yambara neza yambara za baze n'ibindi bitandukanye umugore wiwe nawe ari kuza mutera stress kubyo ashaka kwambara n'ibiki byose amusaba guhora muri salon mama sigi nzaragire gute avuga ati bisi nazabivamwo kuko ati n'umutungo wo mu rugo wazagenda ati rero umuntu agomba kwambara ibyo abonye naho zobizoroheje kubera ko abantu bose ntibangana asobanura ibintu bijyanye n'ibimeze gutyo ati rero umugore ubu ntituri kubyumva kimwe mbega dufitanye ibibazo atangira kubivuga niba ku buryo yinjiye mu rugo rwanjye icyo gihe nakoze ikiganiro nisobanura ndavuga ngo nta kindi cyari kimuzanye ni ugushaka itorero mu rugo rwanjye ni ugushaka abakirisitu kuko ntiyazanwe n'ineza reka mbabwire tube abantu bakora ibyiza
kugira ngo tuzabihemberwe kuko navuze ngo Imana ihemba umuntu bitewe n'ibyo akora umuntu ahembwa ibihembo bihwanye n'ibyo yakoze iyo aza kuba umukozi w'Imana mwiza ntabwo yari kuza mu rugo rwanjye njyewe ntahari ngo aze azanwe n'ibindi bintu runaka ahubwo niba yari yabonye niko ijambo ry'Imana rivuga ngo nubona ibitari byiza kuri mwene so ukabona habe niyo byaba biteye isoni mugereho bwa mbere umuhugure mugereho bwa kabiri umuhugure umugereho n'ubwa gatatu niya kunanira umuteze rubanda umuteze abantu ku nshuro ya kane niko bibiri yivuga ntiyigeza telefona ndi kubitangaza amakuru byose ndi kuri cyano zigiye zitandukanye ntiyabuze nimero yanjye ntiyari kubura n'uwa yaka ndetse ntiyaje no mu rugo iwanje aje gushaka nimero kuko bari kuyimuha ndetse niyo yari kuba yahageze akavuga ati ndamushaka mu mpe nimero muhamagare yari kumpamagara nkamwitaba nkaza tukaganira ngo yifubi kumwitero uwo mwana bityo ntiyandura umuvumo bisobanura giki byasobanura kubika ibanga byasobanura kubika ibanga ry'umuntu yahuye n'ikibazo abakozi b'Imana ntabwo tujejwe reka mbabwire ndumva mfite umwanya wo kuvuga kuri Yesu nta mwanya uhagije mfite wo kuvuga ku bantu mfite umwanya wo kuvuga ibya Yesu ariko numva bibaye ngombwa ko mvuga kuri aka kantu k'uwo mugabo witwa yiyise papa bitangaza impamvu mvuga ngo yiyise papa bitangaza nibyo yiyise kuko sababonye bitangaza babimwise habe sinuwakorewe igitangaza yamwise papa bitangaza ahubwo ndavuga ngo yiyise papa bitangaza kandi nubwo yiyise papa bitangaza njyewe amacano yose maze kumurebaho nta gitangaza aragaragariza umuntu n'umwe Imana yamukoresheje ariko aravuga ngo ni papa bitangaza ntabitangaza namba nta muntu n'umwe arazana ngo amuhamirize ati njyewe nabonye igitangaza ku bw'uyu mukozi w'Imana Imana yankoreye igitangaza indese ariko hari umuntu twigeze kwakira avuga ko papa bitangaza mwigeze kumusengera gakira ibisazi njye ntabwo namubonye ariko kandi sinanabipinze ambabarira cyane ariko reka nkubwire ubundi kugira ngo avuge ngo ni papa bitangaza n'abakorewe ibitangaza ubwabo bari bakwiye kuvuga ko ari papa bitangaza ntabwo ari we yakagombye kuvuga ko ari papa bitangaza rero nagire mbwire ku bantu badukurikiye babonye kubyo yagiye akora mu rugo rwanjye yinjiyemwo akagenda avuga ibintu byinshi bitandukanye byo kuntesha agaciro no kumpinga ibyo njyewe ntacyo bimbwiye nta nicyo bintwaye kuko iyo uvuga nabi umuntu umwe inyuma yawe haba hari benshi bazakuvuga nabi navuze ngo uruhiga imbwa ruba ruri no kumuhiga bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo biriya we yavuga ntabwo yari azi ko byamubaho njyewe narabivuze hari abo nabibwiye sinabivugiye kuri cano ariko hari abo nabibwiye ndavuga ngo ibari kuvuga satana arabyumva kandi bari kuvuga nawe aracyari mwisi ibibaye kuri nje nawe jo byamubaho buriya isi ntisakaye buri wese yanyagirwa rero Imana imubabarire cyane nje musabiye imbabazi kuri cyano musabiye imbabazi Imana imubabarire nagire nkubwire ngo turi mwisi turi kwitonde tugende gake akariro gakeya na fili kuko uyu satani yatwaye Yesu ku musozi hejuru kujya kumugeragerezayo ntabwo yatinye uyu mugabo yiyise papa bitangaza buriya ntabwo papa bitangaza arageraho satani atatera ibuye biriya yavuga satani yarimo kubyandika yarimo kubirikodinga uyu munsi rero ahubwo icyo namusaba asenge cyane kugira ngo atajya mu moshi asenge cyane uravuze ngo ndamubabariye ibyo yankoreye nawe bimubayeho mu byukuri niwe wabaye imbarutso yo kugira ngo utandukane n'umugore wawe mbo navuga ko ntabwo yabaye imbarutso kuko ibibazo byo byari byamaze kwinjira ariko amaze kubibona ntabwo yakoze nk'umunyabwenge ntabwo yahabereye umunyabwenge ngo akore nk'umukozi w'Imana kuko urumva navuga ko amaze kubona ikimenyetso kimugaragariza ibyabaye yabyivanzemo cyane abyivangamwo atari umugabo w'umunyabwenge kuko iyo aza kuba umugabo w'umunyabwenge yari kuvuga ati ishano riraguye tubonye umukozi w'Imana ahuye n'ikibazo reka tumusapotinge mu buryo bwo kumwubaka ntabwo ugomba gusenya umukozi w'Imana ahubwo ugomba kumwubaka niba nahuye n'ikibazo bana nawe muri icyo kibazo
umusupporting kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo turirane n'abarira tunezeranwe n'abanezerewe ntabwo rero yabigenzemo neza ntabwo yabigenzemo neza aha none se ibintu ari kuvuga ko Gihozo ari we umusenyeye urugo ari we utwaye umugore we ibintu nkangwa umukozi w'Imana ubibona gute ubona ari ukuri koko cyangwa mbo ntabwo ari byo ni bya binda gatakaye ntaho katashakishirizwa no kuvuga ngo areke gushira ikibazo ku mukozi w'Imana impamvu mvuga ngo ni umukozi w'Imana igihozo Josiane impamvu mvuga ngo ni umukozi w'Imana aracyari mwisi irwa mwimvura ari mu kirere kirwa mwimvura navuze ngo isi ntisakaye buri wese yanyagirwa kandi impamvu mvuga ngo ni umukozi w'Imana iyaba ari umukozi wa Satani ntabwo Satani yamuhiga nta nubwo yamurwanya kubera kwisi iri kumurwanya n'umubiri ndetse na Satani niyo impamvu intera kuvuga ngo ni umukozi w'Imana kuko iyaba ari wa Satani Satani ntabwo yari kugaruka kuyirwanya rero hamwe n'ibyo ni umukozi w'Imana ari guhura n'urugamba nk'urundi rugamba rwose ruhura n'abakozi b'Imana igihe Dawidi yahunga Sauli uribuka ko Sauli yamuteye icumu ariko ntiryamufata amaze kumenya ko Sauli agiye kumwica kandi Sauli yamuhiga kuko yamaze kumenya ko hari uwundi mwami yimikishijwe amavuta azamusimbura yaramuhize ngo amwice Dawidi amaze kubimenya ati yabimenye gute buriya twebwe abana b'abahanuzi ibi turimo ntibitwemerera guceceka tumenya makuru ataranaba yamaze kumenya mbere y'igihe ko Sauli agiye kumwica arahunga ahungira mu batambyi abatambyi baramwakira baramuzimanira baramugaburira birumvikana yego icyo gihe hari umuntu yabonye uko abatambyi bamwakiriye nuko bamuzimanira baramugaburira ararya aranwa aza kumena ibanga ajya kubwira umwami Sauli ko hari ahantu yamubonye ko Sauli yaramushakishije aramubura Sauli aravuga ati Dawidi arancitse muri iki gihugu ninde yamuhise ko namubuze yego ko namubuze ninde yamuhise ninde muntu yubahutse guhisha umwanzi wanjye havamwe umwe aragenda aja kumena ibanga aravuga ati Dawidi namubonye yahungiye mu rugo rw'abatambyi kandi bamwakiriye bamugaburiye ararya aranwa no kuvuga ngo amakuru amaze kumenyekana uyu mwami Sauli afata abasirikare nibiki byose aravuga ngo mugende uhereye ku mutambyi wawe wese mumwicane n'urubyaro mwica abagore bose b'abatambyi no kuvuga ngo icyo nshaka kuvuga ni iki abana b'abahanuzi n'abantu badasanzwe n'abantu bamenya amakuru kandi ibi turimo ntibitwemerera guceceka habe naho twamenya ko tugiye kwicwa icyo nshaka kuvuga ni iki umuntu w'Imana ahorana intambara zimuhiga uyu muntu rero igihozo Josiane arimo guhigwa avugwaho ibitandukanye ni umukozi w'Imana niyo mpamvu Satani ari kumwanga niyo mpamvu ari kugwana urugamba ariko icyo nkundira Imana iyo umuntu azakoreshwa bikomeye acishwa no mu bikomeye igihozo Josiane niyihangane kandi akomere iri kosa ari kunyuraho ari komereremo inyuma y'ibi azanesha kandi azahabwa amapeti azahabwa iranga kuko natwe twarahaciye kandi twarahanyuze ndetse n'uyu munsi turacyahanyura rero uyu mugabo wiyita papa bitangaza usobanukirwe neza nakomeje kuvuga ko yiyita kuko ntawabimwise niwe yabyiyise yiyita rero papa bitangaza areke gupfanira imfane umukozi w'Imana igihozo Josiane ahubwo nasuzume neza ururi kumbwa ruri no kumuhiga bishatse kuvuga iki biriya yakoze byategerezwa kumugaruka akibo yage agereramo abandi kuko nje ndamukurikirana nta mwanya afite wo kuvuga kuri Yesu nta mwanya afite wo kuvuga no kuri ibyo bitangaza yiyitirira afite umwanya wo kugenda avuga ku bandi afite umwanya wo kuvuga abakozi b'Imana nareke kuvuga abantu b'Imana najya kuri cyane avuge Yesu najya kuri cyane avuga ijambo ry'Imana umuntu arajya kuri cyano akavuga ku bantu akavuga ku bandi akarangiza ikiganiro nta n'umurongo n'umwe w'ijambo ry'Imana avuze ibi bintu ndabyanze ndabityashe kuri iyi cyano ndabityanse kuri iki gitangazamakuru ku Mpemburo TV ndatyashe abantu bavuga ku bandi ntabwo mpagaze hano ngomba kuvuga ku bantu mfite umwanya wo kuvuga Yesu cyane ariko mbikishijemwo ngira ngo nawe muvugeho gatoya ahagarike kuvuga ku bakozi b'Imana
ahagarike kuvuga ku bandi afata umwanya wo kuvuga Yesu aka kantu gatoya rero kamuteye kuvuga kuri Gihozo Josiane ntabwo ariko Igihozo Josiane n'umukozi w'Imana ahubwo bimubayeho nakibo yagereye ku bandi na wagomba kugererwamo muri make ni ibintu bimugarutse ibyamuba ibyo yagiye abona ku bandi agacimanza akaje impaka nibindi biganiro yagiye akora akora za commentaire ku bakozi b'Imana nawe bimubayeho arajya hehe no kuvuga ngo agiye kuri cyano ari wabyivugira sinabantu babimuvuzeho jeho nibuze yabyumvise bivuga abandi ariko tweho tumubonye ari wabyivugira ubwo rero abyivugiye abantu batarana bivuga no kuvuga ngo buri iyi kibazo cyarabaye ikibazo cyarakomeye kandi kiraguka kiramurenga kimunanira kubika mbega y'amazi yuzuye indobo agera igihe akameneka byuzuye rero aramira nabi none se ibi papa bitangaza biri kumubaho mu byukuri ni iki kintu wamubwira wishimiye ko urugo rwe rusenyutse wishimiye ko bimugarutse muri make we ubyakiriye gute kuba yaraje kuri cyano avuga ko mu rugo iwe no ndetse no mu buriri bitari kugenda neza ntabwo nakishimira ibyago by'umuntu sinishimiye ko bimubayeho ariko mfite gahunda yo kwereka n'abandi bakurikiye badukurikiye ku Membro TV kugira ngo bigireho ikintu cyose kibaho kugira ngo kitwigishe ntabwo mbyishimiye ahubwo birambabaje ariko nanone reka tubikure mu isomo n'uwo ndi wese bitaramubaho akure mu isomo amenye ngo ibibaye kuri mugenzi wawe musengere mube hafi umuhumurize ni nako ijambo ry'Imana ridutegeka ngo tuvuge ibyururutse imitima hari ijambo rivuga ngo ni muhumurize abantu banje ni mubahumurize muhumurize imitima yabi Yerusalemu mubabwire ko intambara zaho zishize kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa ababanguranya Imana ihabwa icyubahiro rero abantu nibakure mu isomo ejo nubona umwene data ahuye n'ikibazo mube hafi muhumurize umuremeshe ntuje kumucira urubanza kuko iyo mubayeho nawe byakubaho icyo rero namusaba nuko yasenga cyane kandi nawe ubwe agaruka kure mu isomo hanyuma bityo bitume nejo atazongera ibimubayeho reka mbibwire Imana data wa twese yampamagaye ntibikomeze biba binini ngo byaguke cyangwa se ngo bikure ahubwo Imana ibyoroshe Imana imworohereze mu izina rya Yesu kiriya kiganiro yakoze avuga kubiri kumubaho n'umugore we Imana ibyoroshe bigarukire hari ndamwifurije kutazongera kubona byarakomeje ndamwifurije kutazongera kumva ikibazo hagati ye n'umugore ibyo ndabisabye Imana data wa twese n'umwana n'umwuka wera ngo urugo rwe rwongere rugira amahoro ntibimubeho ntibikamubeho nk'uko byambayeho nibikure ntibigakomere nk'uko njye byankomereye ahubwo Imana imworohereze ariko akure mu isomo Imana ihabwe icyubahiro nuko musengeye ni nako mwifurije ni nako musabiye kugira ngo ibe indorerwamwe buri muntu wese yareberamwo akabona ko ntanezererewe ibyago bye aha pasteri Abel tugize amahirwe turakubonye twari tumaze igihe kinini twifuza kuganira nawe uvuze byinshi kandi Imana iguhe umugisha ku bw'iki kintu bwe papa bitangaza niba dukurikiye aka kanya ndetse n'abakunzi be aragira ikintu wenda asaba Imana cyangwa se arakomeza gusenga nako icyo twifuza ntabwo twifuza ko urugo rwe rwagumye gusenyuka ahubwo twifuza ko twazongera kumva amakuru ko ibintu bimeze neza uko n'ukuri yes kuko ubwashize twarabakiri hano ku Mpemburo TV bavuga Imana neza barahanura tubona abantu barahembutse twongera kwifuza kuzongera kubabona none bari guhanurira ku Mpemburo TV bari guhembura abantu yego mbanze mere nk'usubira inyuma gatoya mvuge kuri papa bitangaza nsabiye imbabazi kuri iyi televiziyo Impemburo TV nkimara kubona icyo kiganiro rwose nisanze nagiye muri comment nandikaho ngo none ko wagiye mu rugo rwanje uvuga ko ujye gukorera deliverance umugore wanje ko afite imyuka mibi namuteje imyuka mibi n'ibindi bibazo n'ibikingira ngo icyo kiganiro abantu baragikurikiye amusengera avuga ko ari mwaramukuzaho imyuka mibi nahise mvuga nti none ibyo bije mu rugo rwawe iyo myika mibi yateye urugo rwawe
cyawe iyaturutse hehe kuki waje gukura imyuka mibi kuri mama Chichi uyu munsi ni kubera iki utasenga ugakuzaho iyo myuka mibi mu rugo rwawe nakoze commentaire nyinshi ndavuga ngo mbega none kubera iki wewe nawe iwawe bishobora kubaho bite ibyo bintu bishoboka gute mbega nakoze commentaire y'ibintu byinshi ngira ngo abakurikira icyo kiganiro babibonye Imana imbabarire kandi nawe ambabarire nabaye nk'umuntu umucyuriye kubwo kwibuka ibintu yankoreye bitanejeje kuko nari kwishimira ko yari kuza akatwicaza n'uriya mudamu ahubwo noneho yamara kumva ku mpande zombi yasanga ari nanjye ufite ikosa kuko nanjye ndi umuntu akampugura ku ikosa mfite yasanga ari n'umudamu nawe ufite ikosa akamuhugura ku ikosa afite kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo bagabo mukunde abagore banyu namwe bagore mwubaha abagabo banyu mubagandukire muri byose ubwo yari kuducyaha akoresheje ijambo ry'Imana ariko ibyo yari gukora ku buryo yari kubanyubatse ndetse nkamwiyumvamwe nk'umuvandimwe ntabwo ari byo yakoze Imana rero imbabarire nawe kandi mubabarire kuko twese turi abantu nakisanga navuze ibyo ntateguye kuvuga ijambo ry'Imana riravuga ngo nifuza gukora ibyiza ibibi ntashaka bikanyitanga imbere ico na nifuza gutangiriraho nsanga nagiherukiyeho nico nifuza guherukiraho nkisanga nagitangiriyeho kubera ko mwisi turi abantu nizera ko badukurikiye bose rero bansobanukirwa mu byo ngenda mvuga Imana ibabarire nangigire gute imbabarire aho nshobora kuba nakoreshejwe n'umujinya nkisanga nakoze commentaire zitari nziza